Nagushimira kuko twari dupfuye. Ndishwe n'iki se? Hari umuntu waje udutwaye gukubise dodani nyagusovamo kubita parafo. Kugira ngo nabyemere nta kindi gitaramo nzigera nkora utarabona inkoni yawe. Ntarabona inkoni yanjye. Mitsi waguye kuri stage ngo wagiye ngo kuri stage ngo wasinze. Njye nasinze. Njyewe wowe wasinze. Kandi nanywa inzoga. Iriya nkoni niyo mama yamaye. Iriya nkoni yakozweho n'abakecuru benshi. Mitsi inkoni niyo ikurishije. Waje ugahoza sheri wawe wowe kwavuze ngo ni sheri wawe. Meze television uri kuri set man wambaye umupira mubi. Umva se ngurabure ntago umupira bawerekana cameraman uwerekana. Meze ute se bro? Yani fresh to. Kuramo agapfukamunwa ariko n'ingofero abantu bakurebe. Ariko abantu ngiye baranza. Nyine kuramo bakurebe. Ntago ari ngombwa. Okay. Meze bite se? Ni fresh bro. Uri kwikanga ariko hagaragaza tubanze tuganire. Hagaragaza tubanze tuganire. None se wowe kwambara agapfukamunwa? Ndarwaye. Urwaye iki Mitsu? Nyine urwaye iki? Uretse kwambara agapfukamunwa man. Ndebe. Ni njye usigaye. Ah man muzano. Danger. We na mugane muzano. Kazora muzano. Muzano tuganire. Mitsu bimeze bite? Fresh. Usanze kuri set byari bimeze bite no munsi. Bito biso. Mwakoze banga zingaye byari sawa cya byagoranye. Kazora muzano. We mugande. Mugande kuyapa. Zana niyo ngofero mitutsi, zana ngofero mitutsi. Ubuswahili man. Umva. Yabaye ubiryo. Kuramo iyo ngofero abari ingiyi. Oya ingiyi yaranje akazi kayo. Ubu ngubu ingiyi nayo iri mu kazi kayo. Iyi ngiyi nayo ubu ngubu iri mu kazi. Meze bite se? Ntabwo bwange kabisa. Ibintu ni fresh. Umuntu uri kuzimya. None se amakuru y'iminsi man. Ewa ni fresh kabisa. Waraburanye wallahi duhirukana turi gukora harya nyumbani. Ewa na kabisa. Mugane meze bite se? Muvuye muri shoot. Mwakoze iye bangu no munsi. Mama yake na mama wala tunafanyaga vitu vya zambi si unajua? Ninajua. Meze bite se Mitsu? Ewa ni fresh. Biracamo. Ibintu byose ni fresh. Mubwire ariko akantu k'akagroup ntabwo mukazi. Akagroup ntabwo mukazi. Group Danger ayizi. Uziko na Danger group atayizi ariko. Ntabwo kugira ngo anayijyemo. Iyo group se ni group. Iyo group yiki? Ni groupe y'abafana ba Mitsu. Reka duhunge. Reka duhunge imodoka. Reka duhunge imodoka. Tubanze tuganireho gatoya. Uzifuza kuyijyamo. Uretse ko nanjye nyirimo. Uretse ko nanjye groupe nyirimo ariko mugande wicika. Urajya hehe wowe? Iriya groupe ntabwo irimo. None se shoot ari imeze gute? Ewa na groupe yo ni insazi kabisa. Irimo abantu bake. Irimo abantu bake groupe. Shoot yari imeze gute? Yari imeze fresh. Nashutinze banga zingahe? Enye. Enye? Nose ubwo banga enye. Ni iya gatanu dukoze nyuma. Ni iya kane yandi twayiretse. None se ikibazo banga enye ku munsi ubwo mwazindutse sangana. Bro turabakoze iki? Bambwire urumva. Ntago ari ibintu bya danje. Baca umugari ngo ukora ibyaza agira ati anyahetse. None se Mitsu uyu mukobwa se? Uyu mukobwa yitwa Belize. Yitwa? Belize. Aha. Yego. Ni wo mu kirarasi cyangwa ni kwaje? Ewana. Dore bimeze bite se? Nawe ni umunyakazi kabisa. Wikwiyegera Mitsu cyane kuko Mitsu birazwi afite. Umugore wanjye sha. Nese ubusanze dusoma. Ngaho nyumvira dene. Uvuze ko mudasomana ariko murabura ariko. Ntago sheri wese bari kumwe. Kigali wisheya. Kigali wisheya. Kigali wisheya. None se ubu reba kuno kizamitsu turana hari impeta yambaye. Kandi no kuzabona iriho. Nanjye no kuzanya na iriho. Zabunoki ture zabuni. Reka shira kuri kamera reka kamera. Bivuze ngo ngwiki? Bivuze ngo Mitsu ni uwacu. Mushoboye. Ni wawe nande? Mitsu ni uw'umuryango wawe. Ni wawe nande? Ni umuryango wa Kigali. Ni mu mihanda ya Kigali. Ibintu gusiga witwaza seti ngo kwaje gushutinga ugatangira abana b'abandi. Abana b'abandi bande. Ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe? Irakureba se? Ufite imyaka ingahe? Wallahi munsi akazaza man. Reka tuguhe umunsi uzaze basi tukuganirize man tumeze fo. Tumeze fo. Urashonje se? Man fo. Nayo bya danje. Muga ntago ari ibintu bya danje. Ntago ari ibintu bya danje. Nawe kusema nta bintu bya danje. Sasa tuzungumuze. Tuzungumuze Kiswahili. Sawa. Mama ibintu bya groupe man. Asa bavuze groupe man. Mboga tumenyeshe ibintu bijyanye na groupe y'abafana. Warayikireye. Ugamije iki? Itemerewe kujyamo buri mufana. Ntabwo igamije kujyamo. Wari ubivuze neza. Igamije iki? Buretse. Igamije iki groupe yawe? Groupe ikintu igamije. Groupe? Ikintu igamije. Urumva? Igamije ni abafana banjye b'inkoramutima. Hari abantu bagira babura ukuntu tuganira kandi ari abafana banjye bankunda. Nabakoreye groupe abo bantu rero. Nk'uko wa gatandatu tuzajya kuri Plus ku kabari kaba hano Cosmos bakita Plus One Pub. Bakita Plus One Pub kuko amuzose none karimo muri weekend ariko nakabafana ba nabafana ba abafana binkora mutima gikongeraho mana abantu babura ukuntu banganiriza. Nose umuntu ashaka kwinjira muri iyo groupe byamusaba byagorana, birabanza bikagorana. Bute nyine bakubaza uyirimo, bakubaza neza kandi nawe atayirimo. Irimo abantu bangahe? Ubu ngubu irimo abantu bane. Ifite amapasi yo kubamo abantu bangahe? 1700. None se birasaba kimwe kugira ngo abantu buzuye. Maze kubona abafana bane. Ni tape by tape. Ariko mu bantu ni inkoramutima. Ni wowe. None ni ba bantu. Mu ngubu natayeho video. Ni ba bantu nyine bansharingira ntababwiye ngo munsharingire. Ni ba bantu banangira amakuru meza, dore nanjye ndi umwana mwiza. Iriya kamera kiri kureba hariya buriya iri kudufata. Noneho wakoze groupe yo kugira ngo abantu bajye bagusharingira. Oya, ntabwo ikigamije. Igamije iki? Ahubwo ni abafana banjye babura uko tuganira. We nkura icyo gikamera nawe ugira inyuma. Oya itonde. Ubunga irabafata. Oya reka abajyanga ufate uretse. Iriya groupe ya Mitsutsu ni iy'abafana ba Mitsutsu b'inkoramutima, ntabwo ari iyo kuvuga ngo ibiki n'ibiki. Ibaze ko n'uyu nguyu atayirimo. Uwuhe? Uyu nguyu. Akaba ari nayirimo. Ni abafana banjye. Ni bande? Yes. Nawe rero haranira kuyigiramo kugira ngo uzamenye abayirimo. Ariko ndagufana abizi. Niba uri umufana nzabibona. None se ikibazo tugusanze kuri set ariko nuko tutabasha gufata amashusho muri gushutinga n'ibiki biri kugaragara yuko hari zimwe muri materiel yawe zawe ziri kugenda zitakara zigenda zibura utari gukoresha muri ino minsi. N'abafana bari kubivuga hari kubura iki? Ni inkoni niyo navuga yabuze ngiye muri show y'i Burundi. Muri mu gitaramo cya Iwacu Comedy Festival cyabereye i Burundi aho bita hari i Burundi nyine twagiye mu Kibitoke. Oya ni i Burundi, ni Burundi. Inkoni yanjye rero nayitaye muri bisi twari turimo, itamo n'inkweto. Nahamagaye ndumva Sam nawe wari utuyoboye. Turangisha. Aracyambariza. Gusa umuntu wambonereye ngo ninjye yayima pe. Vuga plaque y'imodoka. Plaque ni wapi ubwo company yadutwaye niyo nibagiwe. Ntago ari Burundi drive. Ariko nta kintu bari kumfasha. Ukomoje ku bintu by'i Burundi. Dusangiza urugendo rw'i Burundi byari bimeze bite kuva hano ujya mu Rwanda mu kugaruka ese show yari imeze ite? Je sinjye njye ndimi. Njye muntu wabaye wa kabiri. Wa performance. Wa mbere yari inde? Nyakso. Barufendeke bose. Barahiye rekana na barabana. Ufasha rufendeke mu umupeti. Ntabwo umukira muri stand. Ntabwo umukira. Ibaze ko rufendeke ari wanyandikiye. Ntabwo umukira. Akubwira ngo iki? Braga zose na performance nawe azinyandikiye. Niwe azikwandikiye. Yagiye guperforminga arashya. Ntabwo umukira. Ariko ngo nawe biravuga yuko ngo Rwanda rufendeke n'umuhanga ariko bro. Umuhanga kabisa. Performance neza ko. Twarinze tuva. Ya performance neza ariko biranga. Wa mbere. Okay, wabaye wa mbere. Wabaye wa mbere. Inkoni yanjye gusa narayibuze. Wabaye wa kabiri. Uzayibona zayime kabisa. Mitsutsu wabaye wa kabiri, Nyakusaba wa mbere, ndi wabaye wa gatatu. Ndi wabaye wa gatatu. Sha abandi bose baranganyije. Nazo bikomeye twarayibushije. Kandi ariyo yonyine igitaramo. Yonyine igitaramo. Ariko ngo waguye kuri stage. Gusa man hari abantu benshi. Ngo waguye kuri stage niyo makuru kubera urukundo rw'abafana. Yaranyereye. Ndaza gufata akavideo nkanyuzeho. Mitsi waguye kuri stage ngo wagiye ngo kuri stage ngo wasinze. Nje nasinze. Njewe. Wowe wasinze. Kandi nanywa inzoga. Nyine ari ukuntu rata. Ari ukuntu utanywa inzoga. Reba. Ari ukuntu utanywa inzoga. Ariko bitewe n'abafana ubonye, urumva n'abantu bari hari. Mwatekana ngomba kujya naho ka vibe. Noneho biramujabuka. We ntabwo byamujabuka. Tubwire we ukuntu byagenze, reke ko wenda mugande yasigaye. Nagiye kuri stage ndi gutekereza Jennies. Jennies. Ni agaforomasi kabaho hirya. None Jennies zihurira he na performance wari ugiyemo? Sha nagize ubwoba ngira ngo mpagaze imbere ya Jennies. None se ntabwo wahagarara imbere y'abari abantu ngo nurangize. Ariko ngo njye mfite amakuru yuko ngo wagiye ngo wanyweye inzoga. Hawe amakuru kandi nanyweye inzoga. Njye nari nanyweye agasusuruko. Mitsushora ntabwo unywa inzoga? Nari nanyweye agasusuruko kandi agasusuruko si inzoga. Ni iki? Ni wine. Kandi wine nabwo si inzoga. Kandi wine ntabwo. Ni wowe wonyine wari wanyweye se cyangwa wari wabivangitiranye? Uyu muhoro utadutema. Reka twigire hino, reka twigire hino. Twigire hirya. Ukivuga ku bintu byo kunywa. Uyu mupangu utadutema. Kivuga ku bintu byo kunywa na polisi itwandikiye ko nta muntu wemerewe gutwara ikinyabiziga yasinze. None se yaratwakira kandi yaratwaye. Nari ntwaye abantu bose, nari ntwaye bari imbere yanjye. Bari abantu bose nari mbayoboye. Nabayobora gute se nawe? Wa muntu ufite ingofero Mitsutsu ari he ariko? Dore ngiyi ingofero. Ntabwo ivuga. Uretse gatoya. Ntabwo yabuze cyane. Hinduranya gatoya turebe. Iki? Hinduranya ingofero. Oya jana. Hinduranya ingofero turebe Mitsutsu. Yambara agiye Ingofero akazi kayo karangiye. Nyine ndagira ngo wereke abafana wenda uko waba umeze wambaye ingofero. Abanyamakuru we ni uku nguku watunze mikoro arya nini Bruce Melody na Rumaga. Aba urabona yuko noneho kuri iyi akora muri yambara ishati. Oya nari ntago muko ngo turabure nari bo twagiye shoot murayikoze mugiye Burundi mukoze performance mu kugaruka byagenze bite? Kugaruka byagenze bite? Nta muntu umwe nje nabonye mwakoze ibiganiro byinshi biteguza igitaramo ariko muvuye mu gitaramo nta kiganiro kimwe mwigeze mukora munashimira ngo munagiye. Nagushimira kuko twari dupfuye. Bwishwe n'iki? Ari umuntu waje udutwaye gukubise dodani nyagusovamo kubita parafo. Ku burebure bwa nyagso akubita kuri parafo. Ibaze nawe ibyo bintu. Chamane yaradutwaye man, yaradutwaye mu byakubita dodani man, yarazamuka imodoka izamuka mu bicu. Nose ntabwo mwari mutwaye na company yanyu ku giti cyanyu mwari mwaka. Imodoka yageze iragaruka ni yatanye ibyo bintu byanyu. Yihe? Iyo modoka ya Coaster nibagiwe company mbanyivuze ariko. Nose ni gute habuze inkoni? Ni inkoni n'inkweto. Byose wari uguze inkweto. Ni inkweto nari nambaye zisanzwe. Pana zirankoresha. Mu bintu byose wari ufite haburamo inkoni. Umuntu wayibona inkoni yanjye hamagara 078 19 67 29 3 kuko ndababara. Yangane basi. Nawe nkoni yakoresha ashimisha urutirigongo rwiwe. Agira ngo ni mfite amakuru ngirimo imitsindo ngo wayitsirikiyemo ibintu. Niyo mpamvu views zagabanyutse. Nta views ndi kubona. None se mfite views nk'iza wa mukomedi. Uwuhe? Abatangiye itiku. Umukomedi ujya uri views. Mugande uwe mukomedi ujya uri. Ndabaratamuzi ngenga mu. Okay. Mugande comedy. Ariko ngo mugande niwe uri kwiba ibintu byawe byose ibikoresho byawe. Ipantaro yaragiye. Bijya he? Gagiye gushinga ubwo wowe ufite ikibazo gikomeye. Iyo nimero mwakandika no kuri WhatsApp. Iye nimero? Iyo nimero ntanze nyine. Yavuzwe haruguru. Bakandika no kuri WhatsApp hagize umuntu wanyandikira kuri WhatsApp. Hagize umuntu ubona inkoni yawe. Kandi yahembwa bishimishije. Ukuri kw'Imana. Cyangwa agahamagara akiriraje. Kamamagare Samu mubaze company ukuntu yitwa. Yabatwaye. Kugira ngo ubone iki? Bagwereze telefone. Bampe telefone yanjye. Mwereze telefone, wikinya kumwereza telefone. Telefone ye dore ngiyi erekana telefone tunze. Uno musitari dore telefone atunze. Kameramani wanjye aragerageza yikwereke bamwita Smile. Niba uri ku buhanga bw'ibyuma. Turamamaje. Twamamaje ikizi. Bataratwishyuye. Mbese mane nuko nyine nuko watashye wowe ngende kurangisha iby'inkoni ujye kwiga umugongo ngo kaje gukwicira amajwi bota komeza abamotari nuko babaye buriya wajya ukunda ukabona aragoye buriya ntatanga rumwe njye nakoze ikimotari ndakizi kuvuga abamotari nabi kandi nawe ndakizi ikimotari iyo utaryamye ngo utatashe ngo uruhuke Aya niyo gihe rwose ugenda gutya njye hari umumotari twari tumwe turi kugendana gutya aragenda arasinze aragenda agonga umukindo. Okay, Mitsu, wenda tugize amahirwe turakubonye wari uri kuri seti wihangane kuba tubatunguye nyine ntabwo turabizi ntabwo musiye mukomeze muyirangishe. So reka wenda katuganeho gatoya ku mashow amaze iminsi ari kuba. Hari igitaramo cya Rumaga cyabaye ejo bundi, hari igitaramo cya Diamond cyabaye, wabonye abantu bari bitabiye performance. Ndabizi namwe nawe uri umwe mu bafana ba Diamond, kuko twagerageje kuganira kenshi cyane. Ni ukubera iki ubona amashow ari kuba muri ino minsi abantu ntibitabire, nawe uri kubera iki utitabira iriya show kandi nzi ko uri umwe mu bafana ba Diamond? Abafana barashaka icyatanu, barashaka ko ujya ngo perform icyatanu. Niba Diamond yaje, Diamond niba yaje, banyimvite nze dukorane performance, nanjye performing kiriya cyatanu, kuri ikindi nicyo abafana bakeneye, nicyo abafana bakeneye. Abantu basaze. None se ushatse kuvuga yuko kuba abantu batarabaye benshi mu gitaramo cya Diamond hari kuburamo icyatanu? Hari undi muze nkubeshye, wumvise ukuntu abafana bari gusaba turashaka icyatanu, cyatanu. Ntabwo yabyumvise, wari uhari se? Nari mpari njye. Uraye muri baro nuza flash ya prodinze ngo buriya ngo bashyizeho Mitsutsu ngo ibintu byose byagenda. Ni umufana abivugaga. None ko hari performance y'abahanzi, abakomedi, ugeze umva ko hari performance? Reka da, sindi umukomedi gusa, n'ubuhanzi buriya nabwo burimo bwo munahanga ibintu byinshi. Umuntu reka nkubwire, ntabwo naza hano ngo ncabiranye ibintu bike, naranje ngo mbacabiranye ibintu byose. None se uko mfite amakuru yuko abakomediye benshi bagiye kwinjira mu bintu by'ubuhanzi, ibyo ngibyo ni akazi kabo, nibajyemo bashye bazavamo. Ibyo nibindeba kuba wowe utarahiye kucyumva ko n'abandi bazi. Irega buriya buri muntu ni impano zabo, baraza inyogoye, bagira inyogoye. Ndi mu manyomoro. Niko ariko kuba umuntu yagerageza kariyeri imwe akava wenda no kuyivamo akaba yagerageza indi, ntabwo ari ibintu bya danger kandi ntabwo ariko yashya. Kuba nawe warabashe kurayizinga, uri kumva nundi nawe yarayizinga. Oya ariko man ntabwo nari mbivuze nkomeje. Buriya man abantu benshi bafite impano kabisa. Abantu benshi bafite impano, waba uri umukomediye waririmba, waba uririmba, waba umukomediye. Ntabwo kuba umukomediye bisaba ngo None se hari undi mukomedi waba uzi ugiye gusohora indirimbo? Ubwo akantu ngusubije ngavuze buriya mvuze abanyamakuru namwe mwaho akahe kantu uvuze ahubwo wamungane mu mwa. None se kamubaze, hari undi mukomedi waba uzi waba ugiye gusohora indirimbo? Ntabwo mbazi, nta mukomedi n'umwe nzi, mukomedi ni njye wenyine. Ntabwo dukorana se njyewe. Abo muri kumwe nabagufasha. Mugande wowe kutari gukora team yawe ngo wubake ibintu byawe kumaze kugira. Mugande ni rudo. Jewe umva utangiye gusenya team nuko ibintu ariko Mugande bashonje neza ngo bashonje warareze rukumva. Narareze nderiki sibyo nderiki warareze Mugande nderiki nicyo gihe nawe kugira ngo nderiki uru n'uruhinja. None se ushaka gusenya team natani bagutera nuko usharira yagiye yirukana muganga hagiye icyo bivugaho bijyanye n'ibyo rero rumbwiye byo gushinga ni team yanjye. Baba ngaho bo team mfite na n'ubu nyibarizwamo n'uyiyobora group ndacyabarizwa muri team ya Mitsutsu Comedy. Niba bashaka Mugande Comedy basubiri ngo basubiri bategire kazi, ariko naye gafite umukonyi ngaya ngo umukonyi n'uruhari kabisa watutse tukitahira abantu. Tujya reka tugene ariko uzakomeza kunshakishiriza inkoni yanjye. Inkoni yawe, inkoni yabaye ikibazo, yabaye kimomo kugira ngo nabyemere. Nta kindi gitaramo nzigera nkora utarabona inkoni yawe, ntarabona inkoni yanjye kandi biri seri. None se ko ari abantu bari kugushaka muri ntago byakunda. Inkoni yanjye igiye guteza ibibazo. Okay, naribi igiye guteza ikibazo inkoni yanjye. Inkoni yanjye igiye guteza ikibazo. Izo ni inkoni we cameraman. Dore titire nibushyireho dukubise twashe gusura Mitsutsu. Abantu yanjye ikibazo abanyarwanda abanyarwandakazi munshakira inkoni uza umva umuntu uzabona inkoni yanjye azahembwa bishimishije. No siriya nkoni itabonetse na yinwe nakoresha ngo ni iriya nkeneye, iriya niyo nakuye ikibungo, iriya nkoni navanye ikibungo. Ariko iriya nkoni niyo mama yamaye, iriya nkoni yakozweho n'abacacuru benshi. Miso inkoni niyo ikurishije waje ugahuza sheri wawe, wowe kwavuze ngo ni sheri wawe. Nta nkoni ya baba we, nkeneye inkoni yanjye Samu Zubi Comedy, nkeneye inkoni yanjye. None se kuri kubibwira Samu niwe wayijyanye? Niwe banjyanye i Burundi. Sheri nkeneye inkoni yanjye ngwino hano. Bayihoze sheri wawe. Babwiye ko nkeneye Muhanagura inkoni amarira, yanjye. muhanagura amarira. Mwaye Mitsutsu inkoni ye. Hanagura amarira sheri wawe. Iyi nkoni yateje ibibazo n'abayobozi. Nawe ntabwo uri Inkoni romantic. iri gutuma Mitsutsu Ubu arimo arihanagura Reba nabuze views, reba nabuze views, reba ahubwo nabuze mwebwe views. mwamutwariye inkoni mu muhe inkoni. Bane se. Zubi Comedy. Mwebwe murashaka ngo Nkeneye abahereze inkoni ibintu kandi Nyine kuba mubwire. mwamusabye mwiba inkoni yiwe mumuhe inkoni ye.